w'intamanya makuru mu Kinyarwanda ujye kutizwaho nanjye umusema kamapoli mfatanyije na Maria Samantha na Muhire Emma. Dore ingingo z'ingenzi. Amakuru yacu uyu munsi ari bwibande kuri uyu munsi tariki ya 17 Mutarama niho habaye umuhango wo kwakira no kwita izina intore ziri gutorezwa kuri site ya College Espoir iherereye Gasutsi. Uyu munsi kandi intore zabyutse zikora igikorwa cy'isuzuma ubuzima. Intore kandi zikomeje kugaragaza umwihariko cyangwa se ubuhanga mu myiyereko ya gisirikare akarasis. Nibwo habaye umuhango wo kwakira no kwita izina izo ntore ziri gutorezwa kuri College Espoir I Gasogi. Inkuru irambuye mujye kugezwaho na Maria Samantha. Muri iki gitondo cy'uyu munsi nibwo intore zakiriwe kandi zikanahabwa izina, aho bamwe mu bayobozi bakuru bari bitabiriye icyo gikorwa. Umushyitsi mukuru muri uyu muhango yari Madamu Félicité uhagarariye abagore mu karere. Nyuma yo guhabwa izina, intore zabyishimiye nk'uko babigaragaje mu karasisi, ndetse zigumiza no kwishima zikuma mu mashyi zishimira izina zahawe. Iryo zina zahawe akaba ari izina bise Inkomezabigwi. Kandi nibwo intore zakoze igikorwa cy'isuzuma buzima. Inkuru irambuye muragezwaho na Muhire Emma. Kuri iki cyumweru nibwo intore zakoze isuzuma buzima. Igikorwa cyatangiye mu gitondo kikaba cyari kigizwe n'ibyiciro bitatu ari byo kwiruka, push up na sit up. Muri rusange mbere y'uko intore zose zitangira zari zifite akanyamuneza, aho zabanje gusobanurirwa ibyo zigiye gukorwa. Ku ruhande rw'abatoza bari babyiteguye, aho wasangaga muri buri metero zishoboka hari hari abasirikare n'abandi batoza barindiye intore umutekano. Intore zerekanye ubuhanga bwazo ndetse zerekana ko zizi kurushanwa, aho zahiganywe hakabonekamo abarusha abandi. Nyuma yaho twagiranye ikiganiro na bamwe mu babashije guhiga abandi, tubabaza ibanga n'ibyo bakoze. Nitwa Hagenimana Felix na turutse mu isibo y'Ubunyarwanda. By'ukuri ibanga nakoresheje nabonaga imbere yanjye hari umuntu umwe aransiga, amaze kunsiga nkoresha 100 metre kugira ngo mudiplase bitako mudiplasa nza nirukanka mbu wa mbere. Nitwa Mukandi Kizibeti nkaba naturutse mu isibo ya 7 gukunda umurimo no kuwunoza. Nakoresheje 14 minutes 15 secondes. Hanyuma njye nahindi bakanakoresheje natangiranye speed nkeya, hari nanongeza umuvuduko uko ngenda negera imbere, kandi nkagenda muri kuru y'abahungu cyane kurusha abakunzi. Nuko numvaga ko byose bishoboka kuko ingufu zose zituruka hano mu nda n'ahandi ingufu zituruka. Rero nakoresheje narindi banga nakoresheje. Nitwa Mutoni Marcelinian, ni kapiteni. Icyerekezo! None Lilian, ni wowe wakoresheje ibanga kujya gukora sitapu nyinshi. Ibanga nta rindi ni ukwigirira icyizere ndetse n'ishyaka mu byo ukora, kumva ko bishoboye kandi giving up ari uko bamaze kuvuza sifure ku iminota irangira gusa. Arakoze cyane Muhire Aimable. Intore zikomeje kugaragaza ubuhanga mu myiyereko ya gisirikare akarasisi. Dore inkuru irambuye. Simba, what the man must do? Simba, what the man must do? Simba, what the man must do?
simba watembea msitu. Mudushya tw'umunsi uyu munsi twagiye aho intore zifatira amafunguro, gusa icyadutunguye cyanadutangaje nuko harimo abakoreshaga ibikoresho bitunguranye, aho twasanze nk'intore y'umukobwa yarije gufatira igikoma mu kajerekani ka litiro zirindwi. Si ibyo gusa kandi, twanabonye na zimwe mu ntore zazanaga ibikombe bibiri, izindi zikazana ibicupa bya Nili zakase iminwa ari byo zanyweragamo ibikoma. Namwe ni mwihera amaso. Nse neza. Tumusanze hano nimura ngwera mu cyumba cya Nili. Wabitewe n'iki? Intore kuko bavuga ngo intore ishakira igisubizo. Naruzinze igikombe cyanjye ariko nk'intore ngomba kwishakira igisubizo kuko mubona nanjye. Cyangwa wafashe igicupa kubera yuko ari cyo kinini? Oya, ntagaruka ari igicupa ariko ari kinini. Ni uko igikombe cyanjye barakibye rero bitanishakira umwanzuro nk'intore. Sawa, komeza uryohere. Murakoze cyane. Cyari cyiza, bamwe bakoze ibyo batatekezaga, twakoresheje iminota 3. Akaba ari aha dusoreje amakuru yacu uyu munsi, tubararekera kuzakurikirana yihuta.